Hora Rwanda, hora wihorera abaguhogoje, hora ihorere nkundira, uhore Rwanda nziza rw'Abanyarwanda. Rwanda warababaye kandi warahuritse, ariko ihorera abawe tuzaguhoza. Amahano yaguye 94 arakugwira. Rwanda rwacu, abo wibarutse baraguhogoza, bica abaziranenge bawe, maze agahinda karaturenga, ariko nkundira uhore uhorana amahoro. Mata yabaye marira, amaraso ibana agahinda, intimba n'ishavu biraturenga. Kamina sekuriyo mu Bashara, umwana umusore baramutsemba, umugabo umugore nabo baricwa, nta n'iyo nka yo kubara inkuru mu kubacuza, nta n'imbabazi, barakubiswe bagirwa intere. Ndabona umunsi ukondakonda, ijuru rigwiriye Abanyarwanda, nta makiriro nta maramuko. Dore urufaya rw'umuriro, ndavuga imbunda zabo bagome, dore impanga n'amayiri, dore uko bahuka muri bene wabo, gusa nta bapfira gushira, basigaye nimugire amahoro. Natwe nk'Abanyarwanda twaje kandi tuje kubahoza, tubamara intimba n'imiborogo, amahoro i Rwanda sugira asagambe. Nibuka impinja nkarora ingimba, abangavu n'abakambwe beza bishwe bazira uko bavutse, maze intege zigacika, numva umutima n'ubwonko bigahorota. Sinzibagirwa ya majoro y'ubutita tubunze nk'inkoko mu rutare, ngo none natwe twakira tubona bwije ngo ntibucya. Ndirimba amagara ntunsige n'ijwi ryanjye ritavayo, umva nyiramubande z'imiborogo, hirya hino bashize, hepfo ruguru nta n'agakoma, bose bose barabishe, none Mana ndagira nte? Duciye ivangura mu Banyarwanda, nta muhutu umututsi n'umutwa, twese turi Abanyarwanda. Ndi Umunyarwanda niba inkingi ndetse ibikiramiro cya buri wese. Paul Kagame yokabyara yaratebutse atabarana ingoga, yunamuye uru Rwanda rwacu, none amahoro aganje i Rwanda, umutekano nawo urarinzwe, dore amajyambere arasagambye, amavuriro n'amashuri, abana bose nibajye kwiga, u Rwanda rwacu ruzira umwaga. Rwanda nziza ngobyi iduhetse, wowe mubyeyi wacu, ibyakubayeho ntibizongera, abana bawe twahagurutse ngo tukurinde umubisha wese, aho yava hose ntacyo uzaba. Tuje twamagana jenoside n'abayipfobya bashyirwa iyo kurabo bayihakana, tubace i Rwanda, ingengabitekerezo tuyihashye kandi tuyirandurane n'imizi yayo yose. Muhaguruke twese turwanye jenoside, turwanye n'ingengabitekerezo yayo, duharanire ko itazongera ukundi kandi dusigasire ibyiza twagezeho. Twabuze ababyeyi bari bahekeye u Rwanda, twabuze abakambwe bari inkingi za mwamba, reka twibuke twiyubaka, twibuke abacu bazize jenoside, twakire urumuri rw'icyizere nk'ikimenyetso gihoraho cy'uko jenoside itazongera ukundi. Banyarwanda mwese nimugire amahoro.